Reka dukomeze na episode ya 12. Rero twari turi, hari ikindi kintu rero cya nyuma 하나 더 남았잖아. icy'ingenzi cyabereye hano. Mbwira, yabibonye ko yashobora kuba atari umugore we. Katurore igiki kindi kandi aragafata. Kano ni ruburika, ntabwo ari original. Kukegera are nimba akibuka ibyabereye hano. Katurore kegera, arabibona. Ntabwo ariko. 너 Muko. 누구야? Urinde? Ha! Ni hano twari turi. Urinde, urinde ko utari umugore wanjye? Bamutuburiye. 왜 이래요? Hasi byose uri kuvuga ni iby'iki? 치지 말아요. Hajya ureka imikino. Karamujijisha gusa, arabibonye. 나는 장희경이 아니야. Ntabwo uri Jang Kyung. 모두 틀렸어. Ibintu byose ntabwo ubizi, uri kubyibeshyaho. 내 기억과 Ibintu byose uri kuvuga bitandukanye n'ibyo ngiye nibuka. 장희경이 아니면 내가 누구라는 거예요? None nimba ntari Jang y'icyungu, ndinde? Kibazo, ndinde? Nawe nicyo kibazo afite. 씨야말로 전혀 다른 사람처럼 느껴져요. Ahubwo weyo Choi Kang Jun we muntu utandukanye. Gatangira kumushinja amafuti: simbona uri wa wundi, warahindutse. Gatangira kumurusha umujinya, yakavumbuye. 우리 힘든 고비 겨우겨우 넘어서 여기까지 왔어. Ati ahari wenda bishobora kuba biri guterwa n'ibibazo twanyuzemo, tukaba turi hano nonaha. 마음 변한 거예요? Akaba ariyo mpamvu utangiye gutekereza wenda ko ndi undi muntu. 설마 그 사이에 마음이 변한 Ushobora no kuba utari kubona ikintu ngo ugitekerezeho kabiri, sibyo? Tangira kumujijisha: njyewe uranantengushye cyane. Karivumbura, arahaguruka, yakabonye ntago ariko uyu si we, iyi ni pirate. 그만 가지. Tuve hano tugende, ni amagambo menshi, tuve hano tugende. Tugaruke hano. 무슨 눈치를 챘다고 하더라도 Nubwo akanga inshuro amaze gukeka ko ari ikibazo, 낼 수는 없을 거야. ariko n'ubundi ntabwo azigera abona Durimu. 만에 하나 찾아내게 None se mama nibaramuka bahuye akamubona, nabona ko hari undi dusa? 없어. We ntugire ubwoba. 넌 사랑이 영원하다고 생각하니? Ese ubundi ukeka ko urukundo ruhoraho iteka? Nta muntu ukunda undi iteka. 그럼 나약하고 간사한 거. Nimba ari ikintu cya mbere cy'ikinyantege nke gihinduka buri kanya, ni umutima w'umuntu. 진짜 모습을 보게 된다면 Naramuka amaze kumenya na Durimu ari we nyawe, nawe azahinduka, ntabwo azamukunda. Namenya ko ari agakobwa n'ubundi k'inzerezi kaho mu cyaro, ntabwo azagakunda. Tugaruke kuri ka na Durimu muri ya resitora yako. 큰일 났어. Durimu, dufite ikibazo. 왜 그래? Ikihe kibazo? Kibazo. 이미 눈치 다 까고 찾아왔더라고. Ati yageze hano azi ibintu byose. Indi Rirumi yahageze ngo byose yabimenye. 장희경이 아니라 Ese nkwite na Durimu? 나두림 씨라고 불러야 되나? Kuko buno ntabwo uri inshuti yanjye. Jang Yu Kyung yabamenye, wasanzwe abizi. 알고 온 거야? Wamenye gute kuri bunsange hano? 네 정체 제일 먼저 알아차린 게 Ninjye muntu wa mbere wabanje kumenya ibyawe. 강조 오빠 어머니한테 Ni nanjye wabwiye mama wa Kang Ju uwo uri we. 결국 나 Mbega urebye nagufashe kera pe. 너 잘못될 뻔한 거 구한 게 어떻게 보면 나 한 Nushaka unavuge ko ari nanjye wagutabaye bagiye kukwica. 발만 늦었어도 너 여기 못 앉아 있었을 거야. Iyo naza kubivumbura ngo mbwire mama Choi Kang Ju aza gutabare, bakarenzaho n'umunota umwe yari gupfa. 재벌 딸 코스프레 그만두고 네 자리로 돌아온 소감. Ese urumva bimeze gute kuba wararetse kuba uri umukobwa wo mu kiruka, wicaye hano nk'umukobwa usanzwe? 나쁘지 않아. Ntabwo ari bibi cyane. 익숙하고 편한 거. Kuko n'ubundi nsanzwe mbimenyereye, ndetse ntacyo bintwaye. Ah. Aricara. 왜 포기한 거야? Ase kuki wavuye ku bintu? 오빠. Kang Ju, kuki wamukuyeho amaboko? Ntabwo ushaka kumubwira ukuri ngo umwiruke inyuma, kandi waremeye gutanga ubuzima bwawe kubwe. 너 진심 Yemeye gushyira ubuzima bwe mu byago kugira ngo ashyingiranwe na Choi Kang Ju, ariko ubu ngubu yanze kongera gukurikira Choi Kang Ju ngo amubwire ko ari we na Durimu buri kimwe bashyingiranywe. Yamuretse, impamvu nta yindi, bamuteye ubwoba ko bashobora kwica mukecuru we, 나는 뭐? bakica na ka Jin Ju. 넌 강조 오빠한테 말해야 하는 거 아니야? Ati kuki utagiye ngo ubwire Choi Kang Ju ukuri kuriya bari kumwe, atari we bashyingiranywe? 난 내 손에 닿지 않는 것도 뺏을 Narabyifuzaga cyane kumwigarurira. 누구한테도 뺏기기 싫었어. Nanjye Choi Kang Ju sinashaka kumureka ngo musigire undi muntu uwo ari we wese, 으니까 kubera ko numvaga ubuzima bwanjye bwose ari njye nawe. 커질수록 두려움이 커져. Uko numvaga mfite umururumba wo kuba nakwigarura Choi Kang Ju, niko n'ubwoba bwanjye bwakuraga. 욕심은 눈덩이. Paka ubwo ubwoba bwanjye bwaje kuba bwinshi buruta umururumba nari mfitiye Choi Kang Ju. 내 욕심 때문에 내 가장 가까이에 있는 사람이 다치고 고통받는 거 살고. Kuko iyo nza gushukwa n'umururumba nari mfitiye Choi Kang Ju ngo ngende mwereke ko nshaka kubana nawe, byari gutuma abantu bandi hafi bajya mu bibazo. 사랑의 전부는 아니. Nicyo umukobwa yanze kujya kubwira Choi Kang Ju kuri kariwe bakunda, kariwe bashyingiranywe kira kitu. Avuga ati nindamuka mbimubwiye barica. 얘 놓아야만 하는 것도 사랑일 거야. Barica mama nyirakuru na ka Jin Ju. 후회하지 않겠어? None ntabwo uzabyicuza, ntabwo uzabyicuza. 평생 후회할지도 몰라. Ati nshobora kuzabyicuza ari ubuzima bwanjye bwose. 욕심의 대가 그렇게 치르는 거겠지. Ati ariko byibura kizaba aricyo giciro nzaba nishyuye cyo kuba narikunze. 강주 오빠가 네 None 존재 se Kang Ju namenya ko uri hano? 좀 Umva, mbabara ntuzabimubwire. 부탁이야. Ndakwinginze utazabwira Choi Kang Ju ko ndi hano. 그냥 이대로 잠시 머물렀던 것조차 모르게 해줘. Utazanamenya ko Choi Kang Ju namumaze igihe gito iruhande rwe. 고통 속에 빠지게 될 거야. Choi Kang Ju nabimenya bizamubaza cyane bimuvune. 하는 건 상관없어. Ati njye nta kibazo niyo nababara. 근데 나 때문에 더 이상 다른 사람들이 다 Ariko sinshaka ko hari undi muntu ubabara utari njye. Kobwa arifuza kubabara agume muri iyi resitora abure umugabo we, ariko ntashaka umugabo we abimenya kuriya bari kubana atari umugore we. Ntabwo ashaka ko Choi Kang Ju ababara. Bivuze ngo umukobwa we arifuza kubabara ariko Choi Kang Ju ntababare. Rero yavuye yumiwe. Umukobwa we aranakunda Choi Kang Ju, ari kugenda abisikana n'uyu Kimu. Kimu wibuke nawe akora yakubiswe. 어? Kuriya ninde ndeba? 대표님이 Aramubona. 왜 여기 계시지? Fiancé wa boss wanjye Choi arakora icyano? Yaramubonye muri resitora, ka resitora ka fake. Mabuja arakora iki mu karesitora ka fake? Kumbura n'uwo basa. 왔어요? Ugeze hano ute? Ikibazo ko yamubona. 술 마셨어요? Wasinze? 오늘 회식이 있어서요. Ah, nyine nasangiye n'abo dukorana. 이 팀장님 다녀가셨죠? Uriya ni Rumi uvuye hano. 저번에 개업식 때 못 와서 미안하다고 잠깐 들렸다 갔어요. Ah, yaranyuze hano ngo adusuhuze kuko ntabwo twaherukananaga. Ibuke niwe wakirukanishije. 왜 집에 안 가고 여기로 왔어요? None ko wasinze, kuki uje hano ntujye mu rugo? 아, 가게 안에 Nubwo uvuga ngo nasinze, ariko mbonye umuntu 같이 생긴 사람 usa nka madamu wa Choi. Abonye umuntu basa. 아 진짜 많이 취했나 보다. Ah, wasinze cyane. 나 코녀가 Niki cyatuma fiancé wa boss aba ari hano? 안 되겠다. 술 깨는 약이라도 먹고 집에 가요. 저 앞에 약국 있어요. Reka hariya hirya hari farumasi. 가요. Tugende mugurire action. Agiye kumugurira action. Tugaruye kuri Choi Kang Chu. Uyavayo Rirumi Choi nijoro yabonye umugore babana, ashaka tuganire ku ki chérie. 알고 있지? Urabizi. 끼워준 여자가 누군지 Umugore nahaye impeta uramuzi? 대답해줘. Mumbwire. 부탁이야. Mbwira, ndakwinginze. 내 Ndagira ngo ukurikire filime. Choi Kang Ju yamenye ko umugore basezeranye yahaye impeta atari we mugore muri iyi minsi bari kubana mu nzu nk'umugore we. 예상보다 Arabimenye ko uriya mugore mubana atari umugore wawe. Yabimenye. Ha! Mwakira impeta, ereza impeta ye. 쌀 반지가 왜 내 손에 있냐고? None nimba impeta ya Yukyungu ari iye y'ubukwe, ni iki cyatuma ibiri mu bintu byanjye? 여자한테 끼워준 게 아니라면 Aha turumva nta ukuntu natunga impeta y'undi mugore we wayimuhaye. Uyu arabimenya noneho neza. 오빠가 반지를 끼워준 사람은 이경이와 똑같이 Ese ubundi byari gukorohera iyo nkubwira ko 생이라고 하면 쉽게 이해되려나? uriya mugore wambitse impeta mwakundanyeho We- yari uwari uje gusimbura Yukyungu? 오빠 집안의 저주 때문이라는 건 Ah, kandi impamvu byabaye ni uko iwanyu hari umuvumo, hari umuvumo cyangwa ko umuzimu w'iwanyu uzica umugore wa mbere. 오빠를 둘러싼 다른 사람들은 모두 알고 있다는 것도 Abantu bose b'inshuti zawe bakuba hafi barasanzwe babizi. None 우리 어머니도 na mama wanjye yari abizi kuriya twasezeranye atari 소리 나는 거 아니겠어? atari Yukyungu. 오빠가 알게 된 Mama we nawe yari abizi. Umuntu utari ubizi niwe wenyine. 판단 Kuko umunsi wari bubimenyere hagomba kuba ikibazo. 지금 어디 있어? 내가 반지를 끼워준 여자. 제자리로 돌아갔어. 짜여진 각본대로 자기 역 Ati wa mukobwa sarihe? Nyuma yo kurangiza ibye yavuye hano aragenda, yakoze role ye acaho. 아무 일 없었던 것처럼 잘 살고 있어. 오빠가 캐고 들면 Ati icyo nakubwira gusa nugerageza gucukumbura byinshi, abantu benshi baraza kubibabariramo. 오빠가 가장 힘들어지게 Kandi uri bubihomberemo cyane akababara ni wowe. Uriya mukobwa mureka agende, niyo nama nakugira. Ese uracyashaka kumureba ahari? 묻잖아. Ndakubajije ahubwo, mbwira ahari umukobwa nambitse impeta. Ntamuzi n'izina. 자 Ibyo nibyo nkeneye kugukorera. 몰라. Ibirenze icyo ngicyo ntacyo ndi bukubwire. 풀어야 숙제야. Aho akorera, aho atuye, nawe uze kuhishakira. Gusa nkubwiye ko ahari. 움직여야 할 거야. Gusa ubikore bucece. 움직이는 거 알면 Nihagira umenya ko uri kumushaka, 기도 전에 baraza gukora uko bashoboye ntumubone. Mbega bashobora kumwica mbere y'uko umubona. Umushake bucece, ntugende ngo usakuze mpaka umaze kumubona, kuko nibamenya ko uri kumushaka ntadurimo bashobora kumuhitana. Kumbe ntadurimo bavuga yibereye kwa muganga, rero yibereye yahisemo kureka umugabo. Ngira gutya, Choi Kang Ju ari kumuhamagara. Choi Kang Ju uyu arambaza iki? Nawe aramukunda, gusa nanone baramubwiye ati nuramuka we ubwiye Choi Kang Ju kuri kose kweho waje nka ruburika uje gusimbura umuntu kugira ngo utangweho igitambo upfe, byose akabivuga mbese uko mwabibonye, bishobora gutuma uno mukobwa nyirakuru abipfiramo, Jin Ju inshuti ikabipfiramo, ndetse nawe ubwe batamusize. Nimero uhamagaye ntishoboye kuboneka, wongere mu kanya cyangwa ubyihorere. Abakobwa muri Korea bafite discipline nke. Wongere mu kanya cyangwa ubyihorere, n'ubundi ntabwo tukwinginga. Niyo serivisi yo muri Korea. Choi Kang Jarian. 대표님 rwaje. 드실 것 좀 가져갔는데. Ah, nyakubahwa Choi, nembazana icyo kurya, icyo kurya hano, cyo kurya neza kimeze nka cya cyo kurya wa mukobwa yajyaga amutekera. 이거 아, Iki cyo kurya se 가게에서 가져온 거예요? 맛이 꽤. nagikuye mu cyo kurya Jinju akoreramo, ni resitora iteka neza cyane. Jinju atangira kwibuka. Jinju ninde? Ka gakobwa umunsi uyu mukobwa yari agiye guseba, ka Jinju yari agiye guseba, agiye kuvumbura ko atazi gucuranga, agakobwa kamutabaye kakamena amazi muri piyano. Aha atangiye kukibuka, gasigaye ngo gafite resitora. 괜찮아요. 오진주 씨. Yongera kwibuka Jinju, umukobwa maze ati Jinju byamugendekeye gute? 이런 일을 Bari mu kabari. 그래도 진주 씨가 Ati isura cyahangayikishijwe na Jinju, atangiye kwibuka ko 그랬겠어요. Jinju yari inshuti ye. 뭔데 자꾸 감싸고 도는 거야? Ubundi Jinju ni iki kuri we ku buryo umurinda cyane? 그래요. Ase gucya urakara, byose yari ari kubyibuka. 오진주 씨 가게. Iyo resitora iherereye he? 대표님도 가시게요? Ushaka kujyayo? 그 얼마 전에 Numvishe ko Rumi nawe yigeze kujyayo. Rumi yagiyeyo, uyu arabyumva neza. Nimba Rumi yagiye kuri iyo resitora, bisobanuye ko iyo resitora ariho yakuye n'amakuru amubwira ko nta Durimu ari we mugore w'uyu musore. Gaturore. Yaje hano kuri resitora Choi Kang Ju. Yaje muri resitora mu gitondo kare, nta mukiriya n'umwe uragera muri resitora. Arebe uwo muntu ninde aba hano. Katurori, Katurori yinjiye muri resitora mu rukera, nta mukiriya n'umwe urahagera. Buriya amaresitora agira amasaha ukuntu. Iyo mvura irimba, wibuke nadurima ahantu ari, ntabwo umunwa yakwishira, ntiyamara umunota atavuze. Arakumva akavuga, ntikamara umunota katavuze, ntibibaho. Arakumva ava yegera hano, ari kumva uririmba. Kobwa yakunze asa nk'uwo. Kureba gutya aramubona ari guteka bya bijumba yajyaga amuzanira, bya bijumba yajyaga amuzanira, asanga nibyo ari guteka. Aramwiboneye, arakabonye neza neza, karasa nk'umugore yasize mu rugo. Gusa uyu niwe bakundanye, uriya yamufataga nk'igipupu yataraza. Icyo yumvishe, hindukira, agihindukira barabonana. Yari azi ko atazamenya ahantu aba, aramubonye. Jang Yi-kyung, Jang Yi-kyung we amwita izina ry'umugore we. Urakora iki muri riri kano karesitora k'amafuti? Mugore w'umukire, uri ahantu nk'aha uhakora iki? 나가자. Vayo dutahe, vayo dutahe, ndakwiyamye. Karamwiyaka kano ko neza, uhita ubibona ko batandukanye. Ntago ndi Jang Yi-kyung, ntibishoboka. 그럴 리가 없어. Ntibishoboka. 똑바로 봐요. Ndeba neza. 장희경이 아니. Ntabwo ndi Jang Kyung. Ndeba neza. 누구야? None urinde? 장희경이 아니면 Nimba utari Jang Kyung, 누구야 너? urinde? 다 알고 온 거 아니에요? Uri hano kuko n'ubundi uzi buri kimwe, sibyo? 뭐요? Ugiye kuza hano wamaze kumenya buri kimwe. 내가 알던 장희경이 정말 너가 맞아? Ese ko uri Jang Kyung nzi cyangwa? 진짜 Turi soni disi. 그래서 조용히 좀 살아보려고 Nashaka kwibera mu buzima bwanjye mu mahoro, 귀찮게 만드네. none uje gutuma ibintu bikomera. Umva, 할 말이야? 네가 무슨 짓을 urumva aribyo wambwira nona? Wende kura. 그럼 싹싹 빼고 사과를 Urakeka nari ngiye kujya ku mavi ngo mupfukame ngo usabe imbabazi se? 못했는데요. Nakoze iki kibi? 속은 사람이 바보지 속인 사람이 Ni wowe kigoryi, ni wowe bashutse, ndaza ndagutubura nigira umugore nk'uwawe kandi n'umugore wawe. 왜 이런 짓을 Niki cyatuma ukora ibintu nk'ibyo, ukaza ukambeshya? 누가 부잣집 도련님 아니랄까봐 Impamvu nabikoze, urabona niwe bazaraga buriya bwami bwa kampani. 또 그 부자 됐어요 나. Bampembye ino resitora, ubu ngiye kuzaba umukire. 짝퉁놀이 좀 해줘. Nanjye naraje rwose nigira nkaho ndi umugore wawe. 돈도 많이 Bampa 줘. amafaranga mfungura ino resitora, nabikoreye amafaranga. Karabeshya kari kugira ngo kihagarare n'umusore kamwishitureho, n'umusore agende karamukunda gusa. Ano magambo kari kuyamubwira kugira ngo umusore kamwereke ko katamukunda, katanamwitayeho, ave hano asange Yukiyungu, batazarinda aho bica nyirakuru. Nawe karamukunda ariko kari kugerageza kumwereka ko katamwitaye. Byibura ugira umutima. 짝퉁 딸 Ndakeka abantu baza gusimbura umuntu bigize nk'aho ari we bakundana nta mutima baba bagira. 너 세상 살기 참 편하겠다. Ati ahari weho menya ubuzima bukoroheye, 마음도 돈 주고 ku 사. buryo ugura ukagurisha umutima wawe uko wifuza. 태어나서 처음으로 마음을 준 사람이었어. Ni wowe muntu wa mbere ntawe umutima wanjye yo. Karabyumva. 최강주 씨. Choi Kang Ju, funga umunwa. 내 이름 함부로 부르지 마. Udatinyuka no kongera kumpamagara izina ryanjye. 속아 넘어간 내 자신이 Ati nanjye ubwanjye niyanze kubwo kugwayishwa n'ibinyoma byawe, nkagukunda bitewe n'ibinyoma byawe. Shinya yaramwishe gusa agakobwa karamukunda pe cyane, ariko ntikabimubwira. Kabimubwiye bagakundana, ibibazo byaba byinshi kurushaho. Iriya miryango ibiri, mama w'uyu musore Choi Kang Ju na mama we Yikyungu, bateza ibibazo bikomeye. Barabwiye ati niyongera kubizana ngo bakundane. Turimo meze neza, turimo ntabwo ameze neza. Abwiye umusore nawe ubwira ko impamvu bakundanye ari amafaranga gusa, byageze iby'amafaranga bijya ku ruhande, aramukunda pe, yemera no kumupfira ngo umuzimu mwice. 모르고 지나가길 원했는데 Natekerezaga ko atazigera abimenya. Yari azi ko umusore atazigera amenya ko ari we Nadimu Nadurimu. Buno agiye kujya mu buribwe bukomeye cyane, agiye kubabara. 내가 해줄 수 있는 게 아무것도 Kandi nanjye ubu nta kintu namukorera. Ntiyagenda ngo bakundane, ntibibaho, bakwica Jini Juni cyangwa se bakica nyirakuru. Oya, arabyumva, nta kindi yakora. Akunda Choi Kang Ju gusa ntacyo yakora. Abakire bakubwiye ati rero tuza, genda ubeho wihishe nkaho utigeze unaba kuri iyi si. 언제까지 모를 거라고 생각하셨어요? Wari uzi ko ntazigera mbimenya kuri mama we? 이기실 생각이셨냐고요? Wari uzi ko uzabimisha igihe kingana iki? 저한테 이러시면 Ibi ni gute wankorera ibintu nk'ibi? 왜 진작 말씀 안 하셨어요? 왜? Kuki utari warabimbwiye na mbere? 네가 이럴까봐 말을 못했어. Iyi niyo mpamvu ntari bikubwire. 나 어떻게 말을 해? 이건 저 Reba uburibwe ugiye kuhita ujyamo. 모르시겠어요? Mwana aje gusomera nyina. 고통스러워하는 거 Mwana wanjye, sinifuza kubona mu buribwe. 지금까지 있었던 일 모두 다 지워버려. Ndagira ngo uhanagure buri kimwe cyakubayeho nonaha. 너를 철저하게 이용하고 Kari agakobwa n'ubundi karagukoresheje. 분노할 가치조차 Ntabwo gakeneye rwose kugahana umwanya muri wowe. 없는 그룹의 후계자야. Mwana wanjye, uri ufite inshingano zikomeye zo gusigana Tayanga Group. 대체 장희경 어머니하고 무슨 거래를 어떻게 하신 거예요? Ubundi wowe na mama wa Jang Yikiyungu, 조건으로 뭘 주고받기로 하셨냐고요? Jang Yikiyungu, ubundi mwumvikanye kugurana iki? Uriya ni nk'inzoka. 사처럼 무섭고 잔인한 여자야. Afite ni umurozi mubi cyane. 가벼이 움직여선 절대로 안 돼. 너한테는 태산보다 Mwana wanjye, ibuka ko ufite inshingano 것을 명심해라. ziremereye ziri ku bitugu byawe kurusha ino si. 이건 강주 너를 위해서 Ibi bikorewe ubwawe na Tayanga Group ugiye kuyobora. Nyina ari kurenzaho, ari gushara ibyo atari kumubwira. 아버지한테는 알려졌어. Kandi mwana wanjye, utazatuma papa wawe abimenya, iso ntazigera abimenya. 평생 Bino bigume hagati yanjye nawe 만 한다. paka igihe cyose tuzaberaho. Ise amenye ko umwana we batari kumuha umukobwa akunda byaba ikibazo. Ibi byose ni amakosa ya nyina. Buriya abagore usanga ariwo ikibazo cyane cyane gituruka ibibazo nka biriya. Ntibyatinze. 세. Yitwa Nadurimu. 그래서 나고 자라. Afite imyaka 25. Shirangani. Yavukiye namuhaye. 다. Amashuri abanza yigiye hariya kuri école primaire donuza. 게 식당을 운영하고 Afite akaresitora akoranamo na nyirakuru. 은 오성건설 사장님이 소유하던 것을 Iyo resitora yose yari iya Osungu 됐어요. Construction, 그만하세요. ya kampani yo kwa Bajanga na Yukyungu. Rekera, ibyo birahagije. Yari ari kwiga kuri uriya mukobwa, aramumenye aho aturuka kari mu cyaro kibi n'aho yize byose. 진주 씨 가게 사장님에 대해서는 왜 궁금해? Ese kuki boss ahangayikishijwe na wowe? Uki atangiye guhangayikishwa na boss wa Jin Ju? Boss wa Jin Ju ni kano gakobwa, nta mbaraga n'akazi gasigaye kanamunaniye. Uwaba guhoranaga kuraje kira kitu, no guterura agasahani kamwe biramunanira. Aruwaje muri resitora mu rukerera. 이게 네 진짜 모습이었어? Koko uyu ni uri wowe wa nyawe? Hari uwaje kumbura uyu. 최강주가 기껏 이런 여자 Hanyuma na nyuma coye kange naje gukunda agakobwa nkawe gaciriritse pe, tangira ugacyurira. 너무 바닥이잖아. Sha, uri munsi y'abandi bantu bose nzi pe, uri hasi. 이제야 이해가 된다. Ubu noneho nangiye kumva uburyo cyo 비웃어요. Komeza. 그렇게 해서라도 화가 Unsebye ibyo ushaka, nimba aribyo biri buze kumva utuma umeze neza. 너도 한심하지만 네 거짓에 속아 넘어간 내가 더 한심해서 미칠 지경이야. Ati ni gute umukobwa nkawe wampemukira kubera amafaranga? Ariko nanjye ubu ngubu ndaharindimuka kubera ibinyoma byawe umbeshya ko unkunda. 지금 장사 Ndacyari kukubwira, nanjye mfite akazi. 문 닫아. Funga akazi uyu munsi. 하루 매상. Ayo wari bukorera umunsi wose nyaguhe, ariko mbanze ngusomere. Yakarakariye utuze ukanyinira ku mutima, kajugunya amafaranga imbere. Si amafaranga ukunda? 넌 돈이면 마음도 Numvishe ngo wagurisha n'ibyiyumviro byawe kubw'amafaranga, sibyo? 처음부터 우리 집안 저주 따윈 믿지도 않았을 거야. 그러니까 네 목숨 걸고 배팅해서 한몫 챙긴 거고. Ati nta nubwo wigeze wizera iby'umuvumo wavugwaga mu rugo, niyo mpamvu wemeye gushyira ubuzima bwawe mu kaga kubera amafaranga, watanga n'ubuzima bwawe tu. 서약식은 하지도 않았을 거야. 아무리 돈이 좋아도 네 목숨까지 걸어가면서 위험한 거래를 하진 않을 거니까. Ati ariko nkomeje kwibaza ikibazo kimwe, nimba koko wari uzi ko mu rugo uriya muvumo hari, iyo ushyingiranywe n'umusore waho w'imfura ko ugomba gupfa, ni iki cyatumye ushyira ubuzima bwawe mu byago? Ko niyo wakunda amafaranga gute utashyira ubuzima bwawe mu byago? Kuki wemeye gushyingiranwa nanjye? Ni nko kumubwira ati wabona ari uko wankundaga, tuzongera kuvuga izina ryanjye na rimwe, bituma ndwara, nzajya mpora nkwiyereka kugira ngo wumve uburemere bw'agahinda wanteye, warampemukiye cyane. Gusa umukobwa nawe aramukunda, gusa ntiyabimwereka. Bari kumwereka ko yamweretse ko amukunda, amubeshya kugira ngo abone amafaranga. Gusa byageze iby'amafaranga biva mu nzira, umukobwa aramukunda, sigaye arira, ntacyo yakora. Abakire bamubwiye ati wa gakobwa rero ugenda uceceke, ugende ube mu bwihisho nk'aho utigeze unabaho. Tugaruke hano hakuno, mama Choi Kang Ju n'umugore we. 강주 씨 이거 봐요. 어머 Kang Ju, reba ko mama yakuzaniye. Wibuke kano ntiyigeze anagakunda habe na gato kubera imico ye, guhera kera yakitaga igipupe. Azana n'undi. 루미 너가 여길 Rumi, urakora iki hano? Umusore yazanye Rumi, ntashaka kuvugana n'aka gakobwa. 이경이도 있는지 Ntabwo nari nzi ko Yikiyungu nawe ari buze kuba ari hano, niyo mpamvu uzanye na Kang Ju. 모르지. Nta kibazo, mureke twese twicare. Umwana yarakariye nyina, arakarira n'umugore we wa fake bamuteze. Nawe icara. 네. Sawa, kaza kwicara. Uyu arababara apingana na Rirumi, gusa ntaramenya ko umusore yamumenye. Nyina yamubwiye tutaza kubigaragaza, tangira ugafata. 오늘 쇼핑하느라 힘드셨죠? Ese ntunaniwe ra, wiriwe ushopinga? 마사지 받으러. Waretse tukaza kujya muri massage uyu munsi nitumara kurya? 그럴까? Eh, koko se tuze kujyayo? 한 둘 있어서 딸 Nabyaye abana babiri. 부러웠는데 Nahoraga numva mfitiye ishyari rwose abantu babyaye abakobwa, none ubu mfite amahirwe kuba ngufite. 마사지도 하러 다니고 Aho tugiye kujya tujyana guhaha, tujyane muri massage. Ariko mama, si wajya kujyana na Rumi muri za massage? Wibuke uno mukecuru yakundaga Rumi, yumvaga ari nawe azashyingira umuhungu we. 셨잖아요. Mama, Romeo aramukunda, gufata nk'umukobwa wawe yikinguye. 자리 지키려면 긴장해야 돼. Bizakugora kugira ngo mama umwibagize Rumi, kuko ntabwo azigera agukunda nk'uko akunda Rumi. Niwo kumucyura amubwira ati: "Urabizi neza ko ariwe yifuza kuzankingira, wowe yamaze kugutangamo nk'igitambo. Mama ntabwo azigera agukunda na rimwe." Jang Yikyungu. 어릴 때부터 유독 룸이 이뻐하신 거 알지? Mama rwose niwe mukobwa ni ibya nyabyo, ntabwo yigura. Yatangira kubona ko umusore yaje amwitwaje kugira ngo 어머니 abone uko acyurira umugore we. 저 먼저 일어날게요. Ah, njye rero reka mbabwi mbisegureho mbe ngiye, ndabona mutangiye kunsesereza. Acaho uyu nguyu, dore ukuntu areba, arasohoka. Wibuka uno musore yigeze akunda ka Yukiyungu na rimwe, yahoraga akita nk'igipupe, ahita anasohoka agataye ku meza atanagasezeye. N'ubu aracyagafata nk'igipupe, ntago akabona nk'umuntu, niko yakabwiraga, ntiyigeze agakunda. Areba uyu, hari ikibazo kiri kujya mbere. 강주 씨한테 무슨 일 있는 거죠? Ndabizi, mbwira Kang Jun, ikibazo ki? 저도 알아야겠어요. Nkeneye kubimenya, nutambwira nawe ku mutima urabizi ko mfite ibimenyetso byagushyira ahagaragara. 이게 뭐 하는 짓이야? Kuki uri kwigira nk'umwana? 오빠 기분을 알겠는데 Ndabyumva uburyo wiyumva, 태우는 건 ariko none kuza kunkoresha kugira ngo wihimure ku mugore wawe kuriya ntabwo ari byo. 말하는 건 어때? None se kuki utareka nkarekera kugukoresha? 나랑 결혼할래? Ntabwo ushaka ko dushyingiranwa? Sore ntabwo ashaka uriya mukobwa w'ikiyungu. 이지 않는 게 더 이상한 거 아니야? 내가 지금 제정신일 수 있겠어? Niki cyatuma nta umutwe ubundi ngo mbe nk'umusazi na situation ndimo? 만 아니면 아무 여자나 상관없다는 거야 뭐야? 그래, 상관없어. Hari undi muntu mwashyingiranwa utari naduri musi, ibyo ntacyo bivuze. 누구든 상관없어. Icyo nashaka ni ugushyingiranwa na Yikiyungu, undi wese twashyingiranwa nta kibazo, kuko buri uko ndebye Yikiyungu 자꾸 그 아이가 떠올라. sinarekera gutekereza ko ari agakobwa nakundaga ka Nadurimu. Niyo mpamvu adashaka gukomeza kubana na Yikiyungu. Buri uko abonye Yikiyungu amubonamo agakobwa yakundaga. Ngaho mbwira, urabivugaho iki? 결혼할래? Reka dushyingiranwe, sibyo? 나 지금 진지하게 Kuri iyi nshuro mbikubwiye nkomeje, reka dushyingiranwe. Uyu arabizi, abakire bari hariya abyitambitsemo bamuhitana. 그러니까 Kubera yuko ubimbajije ukomeje uri sérieux, 진지하게 대답. nanjye reka ngusubize mbikuye ku mutima nkomeje. No thank you야. Ndabyanze, ntabwo nashyingiranwa nawe, urakoze. Iby'iwanyu byabaye ikibazo gikomeye cyane. 그래도 뺏기고 싶지 않았어. Kera ntabwo nifuza ko hari umuntu uzakuntwara. 잘 알잖아. Uranzi. 내가 얼마나 오빠한테 목맸는지. Uzi uburyo nakwiziritseho igihe kinini. 그거 Ariko nanone 집착이었던 것 같아. ibyo byose hari kwa rugwatirizwa numva nataye umutwe nagusariye. 그러더라. Hari umuntu wambwiye 꼭 가져야만 하는 게 ati: "Urukundo iteka ntabwo ruhara rwiziritse ku muntu." Nanjye ntabwo nari kukwizirikaho byiteka utanshaka. 안 되는 거 알면서도 Nawe ibyo uri gukora muri kano kanya 어린애 같아. ntawe bitandukaniye n'akana gatonya kari gufata imyenda ya nyina akayikurura, kamwizirikaho, gasaza imigeri, tantrum, kivumbura kumwe abana bivumbura. Ah, ndasebye, nawe uri kunyizirikaho rwose. Ah, ndabyumva rwose, nitwaye nk'umusazi, nk'ikigoryi. 참 이상하더라. Gusa biratangaje cyane, byamushobeye. 그 아이한테 상처되는 Iyo ngiye nkabwira uriya mukobwa, ubwo ni Nadurimo avuga, nkamubwira amagambo mabi, 속이 후련할 줄 알아. mba ndi gutekereza ko ningatuka ka Nadurimo kuba karamemukiye ndibuze kumva ameze neza. 아니야. Ariko ntabwo ariko bigenda. 다시 돌아왔어. Iyo mubwiye amagambo mabi, ahubwo ni ngewe wongera nanone nkababara, aho kugira ngo abe ari we ubabara, mba numva ari njye nanone wongeye nkababara cyane. Uno musore akunda Nadurimu. 그 아이 나한테 단 한 번이라도 Ese mbwiza ukuri, we nka Rirumi, ese kariya agakobwa ka Nadurimu urakeka mu gihe twabanye kaje kiyoberanije hari igihe byibura kaba karigeze kambwiza ukuri, ari ukuri yaramukundaga cyane, yaramubeshyaga gusa? Hari igihe yaba yarigeze ambwiza ukuri ucanze gusa, iyo ukuri arakuzi. Baraganiriye. 오빠가 이럴 줄 알고 부탁했었어. Yari abizi ko nubimenya uzamera gutya ukarakara, arambwira ngo sinzagira icyo nkubwira. 오빠 옆에 머물렀던 것조차 모르게 해달라고 했어. Yarambwiye ngo sinzakubwire ko akanya gato mwabanye, 면 힘들어질 테니까. ngo kuko nubimenya uzarakara cyane, kuko ari akanya gato mwabanye, ari we mwabanye, ko nubimenya uzarakara. 오빠 걱정만 하더라. Nabonye uriya mukobwa Nadurimu yarahangayikishijwe nawe kurusha uko we yahangayikishwa nawe ku giti cye. Mbega uriya mukobwa aba ahangayikishijwe nawe Choi Kang Ju, nubwo wowe uzi ko yaje mugakundana ari amafaranga, ariko ntabwo ari amafaranga yari ari gukorera. Aragukunda ku buryo aba ahangayikishijwe n'akababaro kawe kurusha uko yahangayikishwa n'akababaro ke ku giti cye. Yarabyumvishe ko impamvu uriya mukobwa ibyo ari byose ari gukora amwereka ko atamukunda ari ukugira ngo hatazavuka ibindi bibazo, ariko nawe amukunda. Utaranywaga inzoga yatashye yanyweye umumanurajipo, awuvanga na sinzi useseye, awuvanga n'imbutabuta, ibuye yagiye aranywa. Abakozi baje kumuryamisha, ryamisha umwana wa bosi, murumuna wa vayo umuhanzi. Nyagasani, iyi nzoga inuka gutya! Ah, ndamwitonda mwitowe umuhanzi w'iwabo disi sagihobe w'iwabo aza kumuryamisha. 무슨 술을 그렇게 먹은 거야? 왜 그래? Kuki wanyweye cyane mwana? 힘든 일 있으면 얘기하라니까. 내가 딴 거. Iyo uza kuba ufite ikibazo wari kumbwira. Wumvisha abandi banywa bafite ibibazo, niyo mpamvu ubona basinze. Mu gihe nayo iyo umuntu yasinze ahubwo kuri runo rugero umaze ati: "Mwana, wari uri gusereburira iki se?" Hariya wenyine bisaba uba ufite ibibazo. Abazungu babayeho nabi, banywa ari uko bafite ibibazo. Twe tunywa kubera inyota. Amazi, sorry, nari mbyitiranije na jus. Ati: "Sinabisiba." Iyo yasinze nta kindi abatekereza. Wa mukobwa, tukanywa dutanga ibitambo by'uko turi amahoro. Na Bibiliya uzi ko ari ahantu ivuga ngo: "Genda urye unanywe kuko imirimo yawe yashimwe n'Uwiteka." Oya, sorry, iravuga ngo: "Genda unywe vino yawe ukunda kuko imirimo yawe yashimwe n'Uwiteka." Ariko bantu mufite imirimo mibi ntimukanywe, mureke abantu dufite imirimo y'indashyikirwa tunywe. Atangira kwibuka ibyo banyuzemo. Byose nibyo ari kwibuka, nta kindi abatekereza iyo yasinze. Bwarakeye, tugaruke hano. 강주 씨가 반지를 끼워주면서 Reka mbikubwire njye nka Jang Yukyung wa nyawe. 원래 나 진짜 장 Uriya mukobwa waje nazanye nka nsimbure wahaye impeta ariwe mwakoze ubukwe. 겁이 없네. Ariko wa mukobwa we nta bwoba ugira, uri inshirabwoba. 겁나 Uri fearless nka ryabandikazi mutagira ngo ndatukana. Dore ngibi, wa mukobwa we nawe uri imbobokazi nka fearless. Fearless buriya si umuntu se? 강희경이 아니라 이제 와서 강주 씨가 할 수 있는 건 아무것도 없다. Kuri iyi ngingo aho tugeze ubu nta kintu na kimwe wahindura, reka mbikubwire. 지금 그 아이 붙잡고 싶어요? Ese urashaka gusubira kureba na Durima akaba ari mukundana? 두리미가 돌아오기를 바라고 있는 거. Urakeka Durima azakugarukira? 하고 싶은 말이 뭐야? Hasi urashaka kuvuga iki ubundi? Irasa ku ntego, wica hirya. 먼저 찾아와서 거래를 요구한 건 두리미였어. Durima niwe watubwiye ngo aze dusinyane amasezerano. 무리한 요구를 했고 Arangije atwaka amafaranga menshi. 쉽지 않자 강주 씨 Mama mwamye amafaranga 압박했죠. adutera ubwoba akazaza akakubwira buri kimwe, ari kumubeshyera. 그러다가 Umuvandimwe wanjye agerageza kumuhagarika. 다쳤어요. Nibwo yazaga gukomereka. Yari kubeshya ati: "Uriya mukobwa rwose twaje kugeraho turamuhagarika ngo arekeraho ibyo kuza kwiyitirira njye, ariko we aranga ngo nitutarekeraho ngo araza abikubwire tumuhe amafaranga menshi." Musaza wanjye ari kugerageza kumubuza, nibwo yaje gukomereka. 도리 오빠 두리미 Ati: "Musaza wanjye mwi buryo mwihangane." Arafakiramo amazi aho sha. 그동안 속인 거 정말 Mwihangane, uzi ko hari ahantu nari ngiye kuba nka bwa bwana buza bukaba 용서해줘요. Umbabarire. 하지만 내 목숨 가지고 먼저 농락한 사람은 그 Ariko mama wawe buriya niwe wagerageje bwa mbere na mbere gukinira ku buzima bwanjye. 있을 수가 없었어요. Ibuka mama niwe wabanje kubipanga. 대형놀이 자청한 두리미 그 아이 그만 잊어버려요. Rero ibagirwa kariya gakobwa kitwa Duri mukaje rwose nk'akoranabushake kakigira njye. 할 수 있는 거래요. Irengagiza, turebe ku bintu duhanga amaso, ibintu dushobora gukontorora, ibyo tutakontorora tubireke. Araseka, ariko urabona na wowe. 나는 언변술사나셨네. Wa mukobwa we, uratangaje mu kuvuga inkuru, uri storyteller mwiza. Abaraperi nibo bita ngo batubwire inkuru. Uri uzi ko umeze 보시고 nka rwa pikiji. 딱은 여기 Rero ubwira ati: "Rekera ukunda pira DJ, please, ntimwongere gusubiza inyuma mutaneza abantu bakagira ngo nanjye nsubize inyuma." 긍정적이야. Uri 근데 네 말을 곧이곧대로 믿을 거라는 착각. Ndagira ngo urekere aho kwizera yuko no gutekereza ko nshobora kwizera ijambo na rimwe wambwira. Nta jambo na rimwe wambwira nakwizera. Wakantu wamuca amazi, baramusuzugura cyane. 나야? Hano hantu tuzajya yose, arabwira umuntu uri kumu reba hariya hantu yakari agakweto, urakabona? 들어요? Wagakunze se? Disi chéri we yaraje mu idirishya aramureba. 태어나는 날 Yagakundiraga uriya munwa wako, karamuvangaga du, umunwa warakananiye n'abari muri koma karababwira. Reba ariko wowe ukabona kariya gafoto. 남의 쓸 Iyi resitora nayifashe, iyi foto nayifashe turi muri resitora ahantu bita Namuhaye. Karavuga shaho, we yarumiwe kavuyeyo. Gusa arabizi ko kamukunda, ibyo kari gukora byose kigira ngo katamukunda ari amaburakindi. 구멍 열려놨네. Yega ndabona waramaramaje, washiritse ubute. 넌 때문에 목숨 걸었지만 Ubuzima bwawe warabuhebye kubw'amafaranga. 장희연 저 사람이야. Ariko ndabona umuntu wabikomerekeyemo ari uyu musore. Iyi nkuru rwose irambabaza. 함부로 말하지 마. Wivuga nkaho uriya musore umuzi Yiyuni. 그래서 함부로 말하는 건 괜찮지. Njyewe ujya uvuga ibyo ushaka byose, 건 용납 못해요. ariko sinzatuma Yiyuni hari icyo umuvugaho. 하면서 끔찍하게 생각하더니 Iteka umwitaho se? 너야말로 겉다르고 속다르고 양다리 신공의 절정을 보여줘. Rero ujya unyobera, rimwe uvuga neza umuntu ariko ibikorwa byawe bikaba bibi. 장희경이 아닌 Maze kumenya ko igipupe kuri njye burya kitari Jang Kyungu. 에서 놀아나. Igipupe cyari njye wari ufite mu kiganza cyawe. 알겠죠? 복수하고 싶죠? None urakora icyo urashaka kwihorera. 나보다 보란 듯이 더 잘 살아요. Nimba ushaka kwihorera, genda ube ubuzima wishimye. 알았어. Nibwo uzaba wihoreye, njye ndi mu buzima bubabaje. 이래라 저래라. Wimbwira icyo gukora. 한심해서 그래요. Ni impamvu nuko mba uri umuswa rega. 아니랄까봐 겨우 Uru 이까지 rwana rwatese rega, umujinya akantu gatonya uragenda umujinya ukakwica, 허우적거리는 꼴이라니. ku buryo umera nkaho uburibwe bwose bw'isi ubwikoreye warakaye. 아니요? Nibyo mfite byo kuvuga gusa, ntabwo ari ibyo ndacyakubwira. 문이 따라다닐 시간이 Nimba ufite igihe cyo kunkurikirana aho ugiye hose, 있어야죠. ikiruta nakugira inama yo kumenya akazi kawe. 직원들은 Ubu mba nibaza nimba abakozi bawe bazi ko CEO wabo nkawe umwanya wawe umara rwose uri kunyirukaho. 쓸데없이 시간 Wikwangiza igihe, gafite umunwa ko shaka ibindi ukora. 이젠 하다하다 날 가르치려 들어? Nyuma y'ibyo wankoreye niwe uri kunyigisha icyo gukora? Ntacyo uri cyo usibye umusimbura. 시간 없거든요. Umutubuzi. 아저씨? Unyise mister. 이름 부르지 말라면 Wambwiye ngo sinkakwita izina, karamwemye ndakwiyamye mister, ntazanshinza izina, ndakwiyamye mister. Rero nimba waramuje kukwita izina nzajya nkwita mister. Ndagira ngo uve hano ugende, ndahuze cyane. Kagira gutya kakirakaza kakamusomera: we ugiye wanzererezi we, garuka hano. Karagenda karanga. Gusa si uko kaba kamwanze, impamvu kamubwira kuriya ni ukwirinda ibibazo byinshi. Barakabwiye ati: sha mukobwa. Kari hano muri resitora twikorera akazi. Ah, karibu kiriya, karibu kiriya. 오늘은 단체 예약이 있어서 Uyu 손님 munsi resitora yose iraza kuberamo ikirori cy'abantu runaka. Hari ukuntu mutanga reservation, twebwe groupe yacu abantu runaka iyi resitora turayifashe amasaha ya n'aya nimugoroba, ntihagire undi mukiriya winjiramo. 와, 한꺼번에 3 Hari umuhuro wa WhatsApp, ubwo nibwo mwabyumva neza ariko WhatsApp yabagize imbwa. Hano iyi resitora turayifashe, ntihagire undi mukiriya winjira. Hari umuhuro wa WhatsApp, resitora turayifashe. Hari uwinjiye kandi resitora ngo bayibukinze, bayi reserved. 또 왔어요? We nanone. 오늘은 손님으로 온 거야. Hano uyu munsi nje nk'umukiriya. 미안하지만 여기 예약석이 Uyu munsi iyi resitora yose bayifashe, nta mukiriya turi bwakire. Uwo muhuro wa groupe rega ni njyewe ukoreye reservation. Ntabwo unyumvishe? 내가 한 거라고? Iyo reservation nahamagaye mbasaba ni njye wayikoresheje y'umuhuro wa groupe. 아이고 손님, 오늘은 Aho bakiriya tubare rwose, uyu munsi usohoke, ntabwo turi bukwakire, hari umuhuro wa groupe uri bubere hano. 할머니 Nyogoku. 단체 예약하신 그 손님이시죠? Uyu niwe wakoresheje uwo muhuro wa groupe ya WhatsApp, uyu ni wa admin. 시간보다 빨리 왔노? Niyo mpamvu nose kaje kare amasaha reservation ataragera. Umva, kura nyogokuru hano atamenya byinshi. Nyirakuru bike ntabwo azi iby'uyu musore ko ari we bana. Uranjyane nyogokuru, ngwino nkwereke, tujye mu gikoni, uyu mukiriya admin aganire n'uyu mukobwa. Sora afite amafaranga, kora iki? 메뉴판 안 줘? Nzanira menu ndebe icyo ndya we. Naje nk'umukiriya, naje nka admin. Dore serivisi mukuruka mukubita ibiryo imbere. 서비스가 엉망이네. Serivisi ya hano ni mbi cyane, uranagira ibiryo. 포장사. Ubu se ndabyishyura? Ah, sorry. Kandi agomba kwishyura resitora yose nkaho yari yuzuye. We afite amafaranga, arishyura nkaho umuhuro wose wa groupe wabereyemo hano kandi ari we wenyine. Aryaho ari kumwiyenzaho, gusa yamaze kumenya ko n'ubundi kamukunda ari uko gafite ubwoba. Pu, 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 reka reka reka, urusenda rwinshi cyane. 먹으라고 만든 거야. Ibi bintu njye nabirya? Gakoramo kumve nta rusenda rurimo. 칠리 소스는 원래 매콤. Chili sauce ni gutya ibimeze, ni ukumwiyenzaho gusa. 이걸 어쩌지? Rusenda ry'iki? Noneho urankora iki? Kari kumwiyenzaho. 취소해야겠어. Reservation yanjye ndayihagaritse, mbega abantu banjye ntabwo bakishe. 아니 음식 맛이 Ibiryo bya hano ntabwo biryoshye. Urumva nyine nari nje kureba ko 2시간 전에 취소 가능하다고 했지. wari wavuze ngo reservation kugira ngo uyihagarike uvuge ko abantu bawe batakishe, ubivuga mbere y'amasaha 2, none amasaha 2 aracyabura n'iminota 3 n'amasegonda. 음식 재료는 다 어떻게 None se ko nari nahashye ibintu byo kugaburira abantu 30, ndabikoresha iki? 했단 말이에요? Abandi bakirana nabirukanye. 또 아니고. Ibyo ntabwo bindeba, ubyirire. 그러는 거죠. Yari yatekeye abantu 30, none uri kubikora ku bushake yiyi. 조건을 잘 살폈어야지. Ubwo nakoraga reservation twavuganye 취소할 수도 있다는 조항 달았을 때도 tuganira ku bijyanye no gukansoringa reservation, nakubwiye ngo ibiryo ninsanga bitaryoshye ndahagarika reservation tujya ahandi. 안 그래? Nge nka admin 나 rero urumva uri umuswa, nagushutse. 너는 못 사는 성격이라서 말이야. Rero urumva ntabwo ari njye wakwihanganira guhomba. 수고. Mugire umunsi mwiza n'akaresitora ka fake kanyu, ndaguhombeje ndaguhaye. Mukecuru yarababaye umuginga ngo na admin twatekeye abantu 30 ngo akansorinze reservation. 최강주 너한테 단단히 앙심 품은 Ikigaragara cyo ikanga ijyo yamaramashe ubuzima bwe arashaka kubugira umwanda. Nyogokuru yibese mu mbere, murabubonye, ariko nyogokuru yibese mu mbere azana umunyu kankubita agatafari umunyu hano wanzerereza. Abakecuru bagira imigenzo, akumva gukubita umunyu ari ikintu gihambaye cyane. Nkuvumiye ku kahera, nkuvumiye ku gahera woga amuteye umunyu. Ariko abakecuru 지 할머니 꼭 닮았네. Kumbe ruriya rukobwa umujinya ruwukura kuri nyirakuru, yajyaga yibaza ahantu rukura umujinya. Ndamuhaye gusa icyiza gihari azi ko byibura akana ko kamukunda, ntabwo ari amafaranga gusa yatumye kabikora. Garuke hano mukiriya umusinzi arafata. 것 같은데 그만 들어가시죠. Umukunzi ukira ino nzoga mu kirahure, umva. 이러시면 안 돼요. Ibyo hano ntabwo tubikora, wasindiye ahandi uzanye inzoga mu kabari kanjye, ibyo ntabwo tubi ndavuze nsukira. Uyu ari kureba kumbe ntabwo yigeze ava hano. Nsukira ahubwo ntarakora no ku gatafari wamenyera umuginga we. 가실래요? We n'abakiriya arabakomoye na nyirakuru, nta mikino wa muginga we. 이제 쫓겨나실래요? Ah, mumbabarire muko nzererezi gusa nta mikino kagira. Uyu arakareba disi nta kijya mu kazi, asigaye yirirwa hanze ya resitora akareba. Yabaye imbwa, sorry, yabaye imbata y'urukundo. Urukundo ngo rugira abantu yatakayemo ngo dumburi. 뭐 하는 거냐? Urakora iki? Yamucanze, nta n'akazi agikora, araza akicara akareba umukobwa, byibura akamureba ari gukora akazi, akubita abantu ko kagira akavuyo, ni imbobo kazi, ni incege, kagakinga resitora kareba aragakunda, byibura agatahira ibyo arabizi kanze ko bongera gukundana kubwo kwanga kwishyira mu byago. Arakabona agacaho kirirwa gakora mu karesitora, resitora yo kwitsindira yarayitsindiye pe, akaresitora aragafite, yakoze akazi. Agiye iri joro ko atagiye mu rugo? Kuba umukobwa yatashye nijoro aza kureba Yiyuni wamwitangiye, aza kureba Yiyuni. Yiyuni aracyari muri koma titaperi. 좋아 보이네요. Uyu munsi nawe ari muri mood nziza, kumbe wabwira ari muri koma n'ubundi mood ntiba mbi cyangwa ibe nziza, ihora ari mbi gusa. Ndabona uyu munsi ari muri mood nziza, shaga afite umunwa wakananiye. Kaza hano ku manywa akirirwa mu kazi, nijoro akaza kumurwaza. Uyu yaragakurikira akabona ni akana keza gafite umutima, karakora cyane. Uve kuri ka kagoryi ngo ni ka Yukiyungu. Aza hano ari kumukwepa, ari kumwihisha, abaforomo baramubona. Kuriya mugabo w'umukire tuzi mu gihugu kari kuza yihisha ni umusitari. 24시간 소식. Uyu mukobwa akora nk'ingamiya nk'ifarasi amasaha 24 ku munsi muri resitora, akaza kurwaza. 내가 왜 수? Ah, ubundi kuki ndi kwihisha? 것도 없는데. Ko nta kosa nakoze, kuki ndi kwihisha? Akagoryi karamufata niko. 여기서 뭐해요? Urakora iki hano? Yewe se. Urwikekwe. 너 따라온 거 아니야. Ntago nari ngukurikiye. Nkubajije ko nkurikiye se? 병문안. Ngiye nje gusura umurwayi. Mbega umuntu icyagiyama! Ntago nari ngukurikiye, nje gusura umurwayi. Wagira ngo arakabaje ngo wankurikiye. Arakabona karwaje uyu. Yaje hano kuri uyu. Aba nibo babigiyemo baramugambanira sha. Gusa uyu musore disi nta ruhare yabigizemo. 네 몸은 무슨 쇳덩어리야? Ese umubiri wakoze mu cyuma? 인을 써. Wajya ubwira abarwayi, abarwaza bakora kwa muganga bakabikora. Wejya ureba ibikureba, gafite umunwa 돈 다 sha. 벌어서 어디다 써? 돈 아까워서 이래? Ese amafaranga yose uzayakoresha iki ubundi? 거든요. 교대로 지키는 거예요. N'ubundi hano haba umurwaza, ariko dukura mu mashifuti. Hari uba wamwiriweho, nanjye nkaza nimugoroba. Yaje hano kamufashe, kamukorere isuku umurwayi. 내가 할게. Reka mbikore, nawe shaka ibindi uba ukora, nanjye ibyo mbikore. 아니 문병 왔는데 빈손으로 와서 그래. Impamvu nshaka kandi kubikora ni uko naje kumusura nta kantu nitwaje mu ntoki. 그럼 조심해서 살살 닦아요. Umwoze neza witonze, gake gake. Tangira kumwoza, ari muri koma. 짝퉁 데려다 사기쳐놓고 Wa muginga niwe wazanye uriya mukobwa ngo aze asimbure mushiki wawe mu mbeshyi, none uryamye hano nta soni? 그러니까 화를 낼 수도 없잖아요. Kuko uri muri koma buno, nta nubwo nakurakarira ngo duserere nk'umuntu wantije kano gakobwa. Rero ndakwinginze, uzabyuke uve muri koma vuba, 뭘 하든 maze nkwereke ngo tujye mu ngumi cyangwa dushake ikindi dukora nk'umuntu wagiye gushaka ari agakobwa kakanteza. Niwe wagiye kuzana umuntu usimbura mushiki wawe mumbeshya gusa. 많이 다치지 않게 지켜주셔서 Ariko none kubwo kubura mukobwa waramwitangiye ukamurinda, ariko uno mukobwa uno musore yakomeretse ari kumurinda, ari kumwitangira. 고맙습니다. Nabyo mbaye mbigushimiye. Arabizi ko uno musore wagiye kuzana umukobwa, ariko nanone we ntabwo ari mu bagambanye cyane, reka reka, ndetse yaranamwitangiye. Ati mbaye mbigushimiye ko wamwitangiye. Yavuyeyo kugera hano asanga iki cyaro uryamye cyasinziriye. Ni umwana w'umukire, yasinziriye mu bitaro, ntamenyereye gukora cyane. Yavayo, nibuka aramukunda, ariko nubwo amukunda ntibikuraho ko ntacyo waza umubwira. Dore ukuntu akangura umuntu w'umugabo we wanzererezi, wagira ngo ari gukubita inkonjo we. 여기 여관방 아니거든요. Aha ntabwo ari muri loji, iyi samani loji. 말이야 민폐나 끼치고. Waje hano gusura umurwayi cyangwa nawe waje kurwara? Ibi byose niwe wabiteye. Uyu munsi ni hanze ya resitora wawe ngucungacunga nkureba. Yinyuramo kandi arigarura. 병문안 다 마쳤으면 그만 가시죠. Nimba amaze gusura, dusohokere mu bitaro utahe, yiyo unabone nuko aryama mu mahoro. Sawa, yinyuzemo ngo impamvu rega naguye agacuho ndi gusinzira, ngo niriwe hanze y'iwawe ngucungacunga nkureba. Umusore akunda umukobwa. 야 꼴통. Niko wanshinze we wagako wakazi avuze agaswa. 그럼 짱돌 뭘로 불러줄까? None wanga ko abantu babikwita, niko wakantu we kaje gusimbura. 씨, Umva mister. 또 무슨 트집? Ariko njye nawe duserere nonaha twigaragure. 나냐? None kuki utansezera ngiye cyane? Nubwo uzi guherekeza abantu. 이을 수가 없. Iki cyumba ntabwo nakivamo. 안녕히 가세요. Urabeho mister, ndagusezeye mister. Mvira amuswa we. Nubwo akamukunda ntabwo bikuraho ko ari imbobo nyine, ko ntacyo waza ukabwira, ntabwo kagupfushiriza. Niyo kaba kagukunda agahita kakubwiriraho. Kinzererezi kazi inyita mister. Ah, yaratashye gutakubitana n'umugore we wa nyawe, nako uwo atigeze akunda ariko babana, cya gipupe yikiyungu. 이제 와요? Kutashye watinze gutaha, ndakwiyamye. 재밌어요? 소심한 복수놀이. Ese urumva uri kwishimisha kuri iyo mikino yawe y'abana, umeze nk'uri kunyihoreraho? Umva, ntubigire ikibazo. 적당히 하고 끝내란 얘기예요. Ndakubwira ibintu ntubize gutuma bigera kure cyane, kuko mama wawe amakuru yose y'aho uri aba ari kuyampa ku munsi, umunota ku wundi. 게 그럼 됐지. Ese gushyingiranwa nawe ubundi wumva aribyo bizatuma wishima? 이러면 그 애만 힘들어질 거예요. Ibi bizagora uriya mukobwa. 씨 심정 아니까 Biramugora cyane kuko abasha kwiyumvamo uko wiyumva. 어머니도 그냥 두고 보고 계시지만 Kandi mama wawe ntabwo bimushimisha iyo akomeje kubona uri iruhande rw'uriya mukobwa. 어머님이 Ese urakeka mama wawe nakomeza kubona uri wikomeza kwikura kuri kariya gakobwa ka Nadurimo azagukorera iki? 경고하는 Iyi ni gasopo uri kuma, ntabwo ari gasopo, ndabikwizeza. 기로 위험을 자초하지 말라는 거예요. Ibyo wita ngo ufite umuhate, utaza kubyitiranya, biraza kugukoraho. 우리 모두를 위해서요. Kandi nuramuka witwaye neza, waba witwaye neza ku bwacu, ku bwacu twese. 그 말 안에 나도 포함되어 있는 것만 Ese urakeka nanjye ndimo? Nanjye bimfitiye inyungu ibyo kubashimisha. 중에도 없는 것 같아서 말이야. Ikigaragara, ibyo ntekereza nta gaciro mubiha. Wowe na mama, ibyo ntekereza nta gaciro mubiha. Mbega nawe yahindutse nk'igipupe. Uyu wowe ntacyo bimubwiye, Yukyungu cyangwa Yukyungu ntacyo bimubwiye. Uyu musore yamukunda atamukunda, nawe ntabwo amukunda. Icyo ashaka ni ukwitwa umugore akarya amafaranga. 네, 결혼 발표하기로 했. Ejo tuzatangaza ubukwe kwe n'uriya mukobwa mwashyingiranwe. 공식적으로 인정하는 자리가 될 거야. Tunatangaze ko Yukyungu ubu ngubu yamaze kuba kugera mu muryango. 하루 Wibuke ubukwe bwarabaye, ariko ntabwo barabitangaza ku karubanda mu itangazamakuru ngo bijyemo. Wibuke uno musore ni umusitari, ni umukire wa mbere mu gihugu. Iwabo byaje gucamo, iwabo ni mu gikoma cya avoka. Umwana acaho: "Mama, ndakwiyamye ngo ukubye na zeru." Yaramwihoreye. Umwana yaraje aricara. Ejo ngo bazategura. Yarebye impeta, afite uwo yayambitse, uwo yayambitse aramuzi. Ese arakora iki? Ntago ashaka kubana n'uriya nta ejo. Kandi baratangaza ku karubanda ati: 나 최강주는 "Njye Choi Kang-ju 당신을 나의 신부 nkugize umugore." 목숨이 다하는 Nzamara nawe. Yatangiye kwibuka isezerano yasezeranye imbere y'Imana. Uwo yasezeranye ko bazabana ni Nadurimu, arabizi. None ejo bongere bajye imbere y'itangazamakuru bavuge ngo mfite undi mugore ari we Yukiyungu. Yaratekereje, ntibyatinze rero abanyamakuru bahariye bumvishe ngo umusitari yakoze ubukwe. Nako sinabahubwo sinabahariya gusa. Arapfa, ibyo bintu wabisubiramo bitari ibinyamwuga ngo harya ni ibipaparazi, nabyo biramanuka. Ntabwo nabapfushiriza. Hari ibinyamakuru numvishe bitari ibinyamwuga byitwa ngo ni ibipaparazi. 외부 행사에서 나간 모양이에요. 곧 도착할 겁니다. Ndakeka umusore nawe araza kuba ari hano mu kanya. Bano baricaye, Jang Yuki ategereje mu kanya ko baza umusore bagatangariza abanyamakuru, isi yose ikabona ko yashatse, umugore we akamwerekana mu kanya. Ruwaje Kim. 대체 어떻게 된 거예요? Ni ibiki bijya mbere? 대표님은요? Cho yari he, bosi? 행사 마칠 때까지만 해도 분명히 계셨는데 Ati yarahari, ariko mu kanya gato yaje kubura. 전화도 안 받고 Ndi no kumuhamagara ntiyitabe telefone. Telefone ntabwo ari kuyitaba. Abanyamakuru barategereje ko Choi Kang Ju ahagera, yabuze telefone, nta nubwo ari kuyitaba. Ntabwo ashaka ko babwira isi yose ngo yashakanye n'aka gakobwa, ntabwo agakunda. 사과 말씀드리겠습니다. 최강주 대표님이 외부 행사 마치고 오는 도중에 가벼운 접촉 사고가 일어나서 Nagira ngo mubwire ngo Choi Kang Ju 치료 중이라 mu kanya gato amaze kugira impanuka y'imodoka, ndetse ari mu bitaro. Abanyamakuru, none ibyo bitarimo ni ibihe? Ese yari afite mituweli cyangwa ni RAMA? Abanyamazimwe nawe urabazi, abanyamwuga n'abatari abanyamwuga. Iyo bamanutse, Mustafa Bebe yamanutse, amazimwe yagukuramo. 당장 언론에 뿌려요. Ndagira ngo ya mafoto uhite uyafata, uyohereze mu itangazamakuru. Uyu yavuye yababaye cyane, madamu Jang. Ese ni ayahe mafoto avuze ngo bohereze mu itangazamakuru? Ndabyumva, mabuja. Eje ntaje ngo yemere, uyagiramo ubwoba aho bukera baransebya. Kumbe dore Choi Kang Ju babuze. 지금 뭐 하는 거예요? Ni ibiki uri gukora? Kuramo itaburiye, vayo tugende. Durimo, vayo tugende, vayo tugende mu bitangazamakuru. Choi Kang Ju yaje kuri irengero mbere yuko atangariza press conference. Kang Ju ari he? Natwe turi kumushaka. Niki cyatumye akora ibintu nka biriya? Uwo ni se yasaze. Choi Kang Ju aburiye he? 이갱 사이에 무슨 문제가 Mbwira, hari ikibazo cyaba kiri hagati ya Choi Kang Ju na Yi Kyung? Muzehe na n'ubu ntabwo aramenya amakimbirane ari hagati ya Choi Kang Ju, amenye ko ari Choi, hari Yi Kyung, akabana na Duri, byose ntabwo arabimenya. Katururi mama arabizi, ahisha amakuru se. Komeza uhishe umugabo wawe amakuru, bigeraho bikakugaruka. Iyo tumenye ukuri ni ishene, uhita ucishwa ishene. Choi Kang Ju yagufatiye na Durim, amuzana hano. Wumva amagambo yitonze, afungura imodoka imbehe hasi. Urakora ibiki? Gafite umunwa n'ivugunyu. 되돌릴 수 있는 길은 이 방 Ubu nibwo buryo bwonyine twageza ibintu mu bucyo. 한테 가서 Reka tugende tubwire papa ukuri. Papa arimo hano, tujye tumubwire ukuri. 라도 Papa wenyine niwe muntu wadushyigikira, n'abandi bose ntabwo badufasha. 응원해 주셨던 분이잖아. Niwe wadushyigikiye kuva mu mizi. 없어요. Ibyo sinabikora. 마지막 기회야. Papa niwe makiriro yacu, niwe mahirwe yacu ya nyuma. 나랑 들어가면 Nureka tukinjira tukaganiriza papa, araza kudufasha. Wibuke se arabashyigikiye. 돼요. Papa we ntabwo arya ruswa, ntabwo anyura hirya no hino. Ntabwo nakwinjira. 장희연 때문이야? Ese ni ukubera Yikiyungu, nako Yiyuni, niwe ukunda? 그래서 Kubera kwitaho cyane. 너도 지금 같은 마음이라서 못 들어가겠다는 거야? Ese Yiyuni nimba agukunda, nawe usigaye umukunda? Basi niwe ugiye kujya gusanga, njye uranyanze. 상관없어. Niyo byaba ari byo, ntacyo bimbwiye. 널 내 옆에 Nitaye kuwukunda ngo ndagukeneye, ngo umbe iruhande. Ngwino tugende tubwire papa ukuri, papa niwe wadutabara. Ndekura, karamwiyama. 이거 강주 씨 욕심일 뿐이에요. Ibi ntacyo biri cyo usibye kwikunda kwawe gusa. Ese ubundi hari undi muntu wita ku bandi bantu cyangwa wiyitaho gusa? Wowe icyo witaho ni uburibwe bwawe, ntabwo wita ku buribwe bw'abandi. Umukobwa impamvu ari kwanga n'umusore ni uko azi uburibwe bariya bakirekazi bamuteza. Agira gutya yitaba ka Keza J. 네, 장희연 씨. Kimironko zindiro gereza. Keza J ngo nicyo bivuze, Kimironko zindiro gereza. 네, 지금 바로 갈게요. Ndaje nonaha, ndaje nonaha. Hari telefone yakiriye Keze DJ, Kimironko zindiro gereza, niko gatelefone akoresha. 그만 놔요. Ndavuze ngo ndekura nonaha, kanarira. 가야 돼요. Ngomba kugenda. Agiye kwa muganga, baramuhamagaye. Ese umukobwa nuko atagikunda uyu musore yaba yarakunze Yiyuni, cyangwa nuko adashaka kwiteranya n'aba bagore bamubwiye ati no gupfa uzapfa, ndetse na nyogokuru wawe tuzamuhitana? Uyu yasigaye hano byamucanze. Katurore we yumvaga babibwira se, isi akamwitaho. Umukobwa feri ya mbere yifatiye hano, aza arebe kwa muganga Yiyuni. Kugera kwa muganga, sinzi kugera kwa muganga, Yiyuni kumbe yavuye muri koma, yakangutse byibura, yaraje aramuyambira. Yiyuni nawe biramucanga, uyu mukobwa akanyambira cyane ra. Wibuke yaramwitangiye, yagiye kujya mu bitaro kubera kumwitangira, yaraje aramuyambira. 너 괜찮은 Ese umeze neza? 네가 무사해서 정말 다행이야. Nishimiye kukubona umeze neza. Menya yarazi ko azasanga barakishe. 마치 왜 그랬어요? Kuki wabaye umuswa kuriya? 나 같은 게 뭐라고? Biriya byose ntabwo nari mbikwiye. 난 오빠한테 아무것도 해준 게 Nta kintu na kimwe nagukoreye. 오빠는 Kubera iki? Nta cyiza nagukoreye, kuki wanyitangiye? Yamuteye n'indobo, ahubwo yanze ko bakundana, ariko umusore aranga aramwitangira, arongera yambira warakoze. 하나줘서 정말 Wakoze ku bukangutse kobwa. Uyu musore yaramwitangiye gusa sinzi. Choi Kang-ju aramubaje ati: "Ese waba usigaye ukunda Yiyuni nawe umwiyumvamo kuko yakwitangiye, cyangwa hari ikindi?" Yarababonye, abona ukuntu bayambirana, menya barankuyemo, menya ngiye yaranyibagiwe, yavuye n'agahinda. Umukobwa yanze ko bakomezanya, arabona Nadurimu ntiyamenya ibyo Nadurimu ari gupanga. Nanjye ubu Nadurimu gahunda afite sinyizi, gusa mbona adashaka gusubirana n'uyu musore. Yaje aratekereza: usa umukobwa yaranyanze, yagiye kwikundanira na Yiyuni kavuye no mu bitaro, cyangwa ese Choi Kang-ju arakora iki? Dusize bavuze ngo amafoto bayafate bayashyire ku karubanda, isi yose ibibone. Ni ibikiri bubone, niko wa mugorekazi Janga avuze, wa mugomekazi nyagupfa niko avuze. Yari Bride of the Century, kirabiranya nk'ibisanzwe. Imana ibaho umugisha. Murandasi wa namaka, cawu cawu. Utazacikwa na episode izakurikira, nibwo ibintu bizaba bigiye kuba ubuki kurushaho cyane. Ndabemera. 수틀어지면.